yarahasorinze ariko agira hava agira nahagera. Yese wakwibaza niki kigaragaza ko umuntu yabaye superstar? Niki kigaragaza ko umuntu yahasorinze ariko akagera aho yifuzaga? Niki kigaragaza ko umuntu hahantu yavuye koko hari ahandi yageze? Uzajibona ku ma headlines menshi y'ibitangazamakuru ku ma YouTube, uzajibona bashyiraho Dr. Nsabi. Ubone ni Mayihat, ubone bashyizeho Dr. Nsabi yakoze iki. Ubone ni Big Mind Empire, ubone kuri headline, ubone Dr. Nsabi. Nujya ku Irebero TV, ubone Dr. Nsabi. Nicyerekana yuko wa muntu rya zina rye ryamaze gutumbagira ku buryo uramutse ukoze ikintu arimo, none warangiza kuri headline noshyireho rya zina rya wa muntu n'ubundi aguba utekereza ko ushobora kubona abantu benshi bari ibintu byawe. Uyu mubona uri gukora inkuru, uri gukora headline hirya no hino, uri gutrendinga, uyu nguyu yarahasurinze ariko yagize ahagera. Mu gace kacu rero k'uyu munsi yarahasurinze ariko agira ahagera, no kuvuga ngo uyu munsi tugiye kubwira ku musore witwa Dr. Nsabi. Uyu rero nibisanzwe azwi ku mazina ya Dr. Nsabi. Yarahasurinze ariko agira hagera. Agace kacu k'uyu munsi tugiye kubwira ku musore Dr. Nsabi. Ntugacike intege, nawe uzagerayo. Reka mbasuze mbe n'ikaze mwese mukurikira The Manifest TV. It's a best TV ikugezaho amakuru meza cyane, amakuru y'imyidagaduro, amakuru ya politiki, amakuru ajyanye noneho na sinema by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda. So nge rero nk'ibisanzwe nk'uko mubizi nitwa Justin Mind, the big one, the best, the king one, the best kuri The Manifest TV. Mwikaze murakira gukora subscribe, share, like, comment, ndetse ukibuka no gukanda kunzagira kugira ngo ibikorwa byacu bijye bita bikugeraho. Murabizi neza abantu benshi bajya bacika intege bagiye kugeraho ibintu byabo byakabaye biba achieved, ugasanga utangiye akanone ejo ugahita ucika intege, kandi aho ngaho uciki intege niho ibintu byawe byari bigiye kugera ku musozo. Niyo tuzahita tubona abantu benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda, tuzahita tunyina tugarukaho tukubwira mu gace kacu ka yarahasorinze ariko birangira bigezeho. Yarahasorinze ntiyacika intege ariko birangira ageze kuri bya bindi yifuzaga kugeraho. Yarahasorinze ntiyacika intege birangira ageze ku ntego ze. Yarahasorinze ntiyacika intege bituma agera hahandi heza. Ese wowe uyu munsi nane gufite kuba wagera ku kintu runaka? Ese uyu munsi ntabwo hari ibintu wifuje kugeraho ukaba waracitse intege? Ese wowe uyu munsi ahantu uri, aho wicaye, ntabwo haba hari ibintu byakugirira umumaro wakora ukagiraho ukagira naho ugera imbere muri make bikaguteza imbere? Cyangwa se ahantu uri uricaye gutyo kandi wakaba uri gukora bimwe mu byagufasha gutera imbere, nawe ukagira aho uva ukagira naho ugera, ukagiraho kuri intambwe imwe ukagira naho utera indi, ukagira ahantu ushinga imizi ukavuga ati ahangaha hakora. So muzabona abantu bakora ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ubona umuntu arahinga, umuntu arorora, umuntu akora ibintu nyine imirimo myinshi itandukanye. Mu by'ukuri muri iyo mirimo myinshi akora ntabwo ari yahitamo umurimo we ngo amenye ese niki nakora cyanjye, nibihe mfitiye impano, nibihe nakora bikaneza imbere. Aho rero iyo ukoze ikintu ufitemo n'impano biraza. Reka rero muri yarahasurinze uyu munsi ariko agera ku ntego ze kuri The Manifest TV tukubwire ku musore kwa Dr. Nsabi. Uyu musore rero ni umwe mu basore baturuka hariya mu majyaruguru, aho bakunze kwita mu majyaruguru, ubwo ni mu majyaruguru mu karere ka Musanze. Uyu musore murabizi yatangiye kera akora ku Irebero TV, abantu benshi niho bagiye bamumenyera ndetse akajya akora utuntu dusekeje, ariko bikanga. Yarahasurinze azenguruka ku maradiyo menshi hano mu gihugu cy'u Rwanda, ariko biranga arazenguruka hirya no hino arahasoringa, afite team ngari ari wihagarariye, ari wiri mu biganza bye, ari we wayitangije, ari we muyobozi wayo. Mu gace kacu yarahasorinze rero agira icyo ageraho, uramutse uganiye na Nsabi akakubwira inshuro azengurutse ku maradiyo agiye atandukanye, amaradiyo mu ntara, amaradiyo mu mujyi wa Kigali, ndetse byanarimba akavayo n'abantu benshi abonye. Aha rero n'ubundi nk'uko azwi yakundaga kugaragara ari kwihamagarira kuri phone, mwagiye mubonaho twinshi, yakundaga kugaragara ari gukora ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ikindi kandi yabimazemo n'igihe kinini cyane, kuko ibi bintu yabikoze kera Dr. Nsabi. Nugire ngo wenda umubonye vuba ahangaha ngugire ngo nibwo yatangiye, yabitangiye kera, bigeze naho yaje gushinga timu irimo babije yo bija bari abantu bose mubona mu Irebero TV. Ariko arahasoringa aravuga ati reka nkore nzamuke nanjye ngire aho mva, ngire naho ngera. So Dr. Nsabi rero ni umwe mu bantu twakubwira ko bahasorinze kuri uyu munsi,
ahantu ari ntago watekereza kuri za haso yahuye nazo. Wowe rero nimba uhura na haso nawe ugacika intege, no wicika intege, never give up niko bajya bavuga, ahubwo komeza ufatireho. Uyu munsi bishobora kwanga ariko ejo bikagenda neza. Ugitera insabi murabizi yagiye ajya mu bintu byinshi arakora biranga, ariko biza kurangira huye n'umugabo umeze neza cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Umwe mu bagabo nabo twavuga yuko nawe yahuye n'abandi baramufasha, bakimara kumufasha nawe arazamuka. Akimara kuzamuka rwo gati nanjye nkuko bafashije nkagiraho mva nkagira naho ngera, ubu ngubu nkaba nanjye ndi umuntu ukomeye mfite izina rirenze, nanjye mfite icyo nakora ku mpano zikizamuka zikagira ziva zikagira naho zigera. Umusore Kiramana bayikojeje mu majaruguru baravuze itireka nanjye mfashe uyu musore witwa Dr. Nsabi amenyekane nawe azamuke. Ese bazajya bavuga yuko Kiramani ari we muntu utaragize umuntu afasha? Reka Kiramani rero ahite yizamurira Dr. Nsabi, ahite afasha na bariya bose mubona muri My Heart ndetse n'abari muri Big Mind Empire. Bariya bose rero ni mu kaboko k'umusore Kiramani. Much respect to him, n'umwe mu bantu nanjye ngera nkavuga ati uyu muntu cyaze abandi bantu bose haba mu muziki ndetse no muri sinema nyarwanda bagiye bakorana kuriya ibintu byagenda neza. Gusa akantu ko gufasha muri sinema ho n'ubundi ubona yuko abantu benshi bagenda bafashanya, tugende no kubazamutse se tugendeye duturutse kuri new generation ya Banyagiso ukazamuka uburyo Nyagiso yaboroganije na ba Patino bose na ba Regisi akabafasha kugira ngo izina ryabo rimenyekane ndetse na Kiramani arimo, ni ikintu cyerekana yuko nyine izi new generation hari ikintu zakoze ndetse n'ibintu byagiye bihinduka. So niyo mpamvu rero Dr. Nsabi mu gace kacu yarahasurinze ariko agira hava agira nahagera. Umunsi reka tukubwire yuko Dr. Nsabi ari umwe mu bantu bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, mujya mumubona muri Big Mind Empire, ariko nubwo abari muri Big Mind Empire ya Boss Kiramani ntabwo ariho honyine abari, ahubwo abari no muri My Heart mwakunze cyane ikaba ari imwe nanone muri filime ikomeje gukundwa n'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Rero Dr. Nsabi ahangaha muri My Heart mukimara kugeramo niho izina rye ryabaye ikindi kindi rita ritumbagira riva hasi rigera handi hantu hejuru cyane. Dr. Nsabi tuvuze ko kuri ubu ngubu ari umwe mu bakomediyani hano mu gihugu cy'u Rwanda bakunzwe ku rwego rwo hejuru, ntabwo twaba tubeshye kuko Dr. Nsabi nawe ni umwe mu bantu ubona yuko abantu benshi abanyarwanda bakunda cyane ndetse n'abanyarwanda kazi, ikindi kandi n'abantu bo hanze baramukunda binyuze mu buryo akunda kubasetsamo. Usibye na hano akandi kwakura yuko agikomeje noneho gufasha n'ubundi ya timu yarasa anganwe mu Irebero TV, angana n'ubundi kabari TV twavuga yuko n'ubundi ari ya Dr. Nsabi kandi nayo irarebwa cyane, kandi none higira n'abafana cyane cyane bigendeye kuri iri zina rya Dr. Nsabi yatumbagiye. Ese wakwibaza niki kigaragaza ko umuntu yabaye superstar? Niki kigaragaza ko umuntu yahasurinze ariko akagera aho yifuzaga? Niki kigaragaza ko umuntu hahantu yavuye koko hari ahandi yageze? Uzajibona ku ma headlines menshi y'ibitangazamakuru ku ma YouTube, uzajibona bashyiraho Dr. Nsabi. Ubone ni My Heart, ubone basizeho Dr. Nsabi yakoze iki, ubone ni Big Mind Empire, ubone kuri headline, ubone Dr. Nsabi. Nujya ku Irebero TV ubone Dr. Nsabi, nicyerekana yuko wa muntu rya zina rye ryamaze gutumbagira ku buryo uramutse ukoze ikintu arimo none warangiza kuri headline nushyireho rya zina rya wa muntu, n'ubundi ntabwo uba utekereza ko ushobora kubona abantu benshi bareba ibintu byawe. Ariko iyo hajemo ako kantu nyine ka kuri headline kerekana wa muntu na rya zina rye, nyine ni kerekana yuko nyine wa muntu hari ahantu yavuye, hari naho amaze kugera, yarahasurinze agera kuri byinshi. Muri aka gace kacu tukubwiye kuri Dr. Nsabi, tugikomeza tukubwira byinshi mu byo yagiye akora muramuzi. Nyuma yaho noneho baje kuzana ikintu cyitwa Genius Comedy, akaba ari hamwe nanone muri shows ikunda kwerekana abanyempano bagiye batandukanye, ikaba ari imwe muri shows itegurwa n'uwitwa Farime Resi, naho akaba ari umunyarwenya ukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ahangaha rero niho impano noneho zagiye zigaragarira, noneho tukavuga ati wa muntu koko bya bindi yagitingamo, ese agiye kuri live akabiki nimbona nkubona ari imbere y'abantu yabikora neza koko ibintu bikagenda neza? Aha niho twagiye tubonera noneho ko Dr. Nsabi koko tugakonfirma tukavuga ati wa muntu koko arashoboye. Mwagiye mumubona muri Genius Comedy mukamubona nyine ibintu yagiye agaragaza, mukamubona muri Genius Comedy ibyo yagiye atanga, ibyo yagiye aha abantu, mukavuga ati koko Dr. Nsabi afite impano, nta muntu n'umwe wajya muri show arimo ngo atahe adasetse. Si icyo gusa, murabizi hano kuri Radio Rwanda kuri RBA mu muzi mundamutsa rero naho
iyo amaze kwinjiramo biba byamaze gukonfirimwa ko ufite tara itandukanye n'izindi kugira ngo wemererwe kwinjira mu ndamutsa ufite tara itandukanye n'izindi zose kandi ndamutsa murayizi kuva na kera impano nyinshi abari abantu bakina ikinamico abanyempano benshi niho bibera niyo mpamvu rero mubwira ngo Dr. Nsabi yarahasobe inzara ariko abigeraho si ibyo gusa ntabwo twavuga ko Dr. Nsabi yageze kuri ibyo gusa kuba afite Irebero TV ndetse narenze kuba ari muri Big Mind Empire kuba ari muri My Heart kuba ndetse ari no mu ndamutsa no kuba ari icyamamare muri Genius Comedy ntabwo twavuga ko ari ibyo gusa bigaragaza ko izina rye riri hejuru ahubwo n'ibindi bintu bigaragaza ko izina rye riri hejuru ku kijyanye n'agafaranga muri iminsi na ko amafaranga ari kuza kuri Dr. Nsabi ugiye mu mitungo ubona ko harimo amafaranga ugiye muri financial ubona yuko agafaranga kari kuzamuka ndetse ngira ngo muzajya mumubona mu buryo bugiye butandukanye atari kumubona gusa ari muri comedy cyangwa se ari gukina ari kwagitinga no kumubona ku ruhande gusa bitewe nuko yagize igikundiro amafaranga nayo yariyongereye kimwe nyeka yuko gishobora no kuba ari kimwe mu bintu yamaze kwandika azarya amafaranga paka byisaziye bitewe nuko hari ikizira amaze gushyira mu banyarwanda so nibyo twatukubwiye rero mu gace kacu k'uyu munsi muri yarahasurinze ariko agera kuri uyu Dr. Nsabi rero abafite ibigwi byinshi ariko ibyo ngibyo byo tubashije kubwira kuri uyu munsi nkubwira ati wowe ni mushaka kujya ukurikira amateka y'abantu bahasurinze ariko bakagera kure bimwe mu bintu bakora bimwe mu bintu bitangaje bagenda bakora nakubwira ati kora subscribe ukore like ukore share nageze ushyira comment kuri The Manifest TV kugira ngo ukomeze ujye umenya byinshi cyane ku bijyanye n'ibyamari byasurinze ariko bikagira wifa bikagira naho bigera muri abantu benshi bibaza kuri Dr. Nsabi kabwa ati se Dr. Nsabi turamubona yivugira kuriya yivugira igikiga ese uru rurimi hari icyo rwari ruri kumufasha uri no rurimi turufata nkaho narwo ari rumwe mu bintu bituma uyu musore akomeza gukundwa cyane ubona yuko nawe ntabwo navuga yuko ataruvuga ariko kubona yuko nawe nyine agenda ashyiramo n'amakabya nkuru kugira ngo nyine izina rye rikomeze kuzamuka so n'uru rurimi narwo ntabwo nabwira ngo mwese muruvuge mwabonye yuko nyine hari abantu benshi rwagiye rufasha nka bijo bijana bimona ko ari kuzamuka neza cyane bitewe na runo rurimi akoresha ariko by'umwihariko Dr. Nsabi King wari mu majyaruguru ku bijyanye no kuvuga uru rurimi ndetse ni na bimwe mu bintu byakunzwe cyane ni mugendera ya 18 ntabwo abantu benshi bari bataramenya ko hano hantu harimo gu hano hantu harimo ikintu cyitwa impano